Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe ni mu gihe abantu batatu bahise bitaba Imana abandi umunani bahita bakomereka bikabije mu manuka ya hoho yabereye mu karere ka Ruhango nimo nkuru irambuye tujye kubagezaho kamusaho dukurikira gatanu kandi turakose subscribe urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe uri kandi bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere mu nkuru irambuye ivuga ko kuri uyu wa gatatu rwe 2024 ikamyo yo mu bwoko bwa hoho yavaga i Kigali yerekeza i Rusizi yagonze kwa steri ihita irenga umuhanda igwira abantu batatu bahita bitaba Imana abandi umunani nabo bari bari muri iyo kwa steri bahita bakomereka bikabije impanuka yabereye mu mudugudu wa Gataka Kagari ka Munini umurenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango kwa steri yagonzwe n'ikamyo yari itwaye abagiye mu isengesho mu Ruhango aho benshi bita kwa Yezu nyirimuwe umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yabwiye igihe dukesha inkuru ko iyo kamyo ikimara kugonga kwa steri yakomeje kugenda ikarenga umuhanda maze ikagwa munsi yawo ari naho yahise igwira abantu batatu bari hafi y'umuhanda bagahita bitaba Imana akomeje avuga kandi ko muri kwa steri hahise hakomerekeramo abantu munani barimo batandatu bakomeretse bikomeye cyane ati muri kwa steri hakomeretsemo bikomeye abantu batandatu bane muri bo bajyanywe mu bitaro bya Kabgayi abandi babiri bajyanywe mu bitaro by'intara ya Ruhango biri muri Kinazi yavuze ko abandi babiri bakomeretse byoroheje abo bajyanywe ku kigo nderabuzima kiri mu mujyi wa Ruhango hari amakuru yizewe avuga ko bitabye Imana bazize impanuka harimo umubyeyi wari ufite ubumuga bwo kutabona warurandaswe n'umwana we abakaba bapfanye ndetse n'undi wari wicaye hafi y'umuhanda nawe afite ubumuga bw'ingingo z'umubiri murumva ko rwose bibabaje cyane kandi biteye n'agahinda abantu bari bigiriye mu isengesho mu Ruhango ubwo bitabaga Imana bari muri impanuka twizeye ko Imana yabakiriye mu babo bayo kandi nka Voice TV Rwanda twongeye kwihanganisha abagize uyu muryango reka tuguhe ikaze no mu yandi makuru Voice TV Rwanda icyo usabwa wowe no gukora subscribe Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe reka ngushimire udukurikiye kuri channel nk'uko mubizi kuri YouTube tuba amakuru agezweho hari kuvugwa muri Rwanda nari kuvugwa hanze y'u Rwanda muri aka kanya inkuru tubazaniye ni inkuru ibabaje y'impanuka rwose yabereye muri Kamonyi aho abantu barenga 20 bakomerekeye mu mpanuka y'imodoka nini cyane mu bwoko bumeze nka Ritiko ni inkuru tugiye kubagezaho irambuye reka musaho dukurikira gatanu ko kandi utarakoze subscribe urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe uri munsi ya video uri kandeho abigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere mu nkuru irambuye ivuga ko abantu 25 bakomerekeye mu manuka y'imodoka itwara abagenzi ya Ritiko Express yo mu bwoko bwa bus Yutong yavaga i Kigali yerekeza mu karere ka Huye amakuru avuga ko impanuka yabaye ubwo imodoka yari igeze mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge mu kagari ka Nkingo mu mudugudu wa Nyamugari ndetse ita inafunga umuhanda umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ASP Rutikanga Boniface yatangarije itangazamakuru ko iyo mpanuka yatewe no kunyuranaho nabi ati mu bakomeretse harimo babiri bajyanywe ku bitaro bya CHK abandi basigaye bajyanwa kuvurirwa ku kigo nderabuzima cya Kamonyi no ku bitaro bya Remera Rukoma kuva impanuka yaba nta modoka zibasha kuhanyura kuko yahise ifunga umuhanda ASP Rutikanga avuga ko ubu hagiye kurebwa uburyo iyi modoka yakoze impanuka ikurwa mu muhanda ibindi binyabiziga bikabona inzira bibasha kuba byanyuramo ASP Rutikanga avuga ko bashishikariza abatwara ibinyabiziga kugenda neza kandi ko bagomba kuringaniza umuvuduko bitewe n'imiterere y'umuhanda bagenda mati ikindi bagomba kwibuka ni ukumenya ko batwaye ubuzima bw'abantu
kandi bakamenya ko bagenda mu muhanda uri ibindi urimo ibindi binyabiziga bakirinda icyatuma bakorana bakora impanuka birimo kwirinda kunyuranaho ahatemewe kwibuka gucana amatara ndangakerekezo bakanamenya gutanga nzira kubandi kubindi binyabiziga murumva ko rwose bibabaje cyane Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe by'amabuye agaciro bikozeho abayobozi b'u Rwanda harimo ubwo hamenyekanaga igihano gikomeye cyane cyahawe wahoze ari majoro mu gisirikare cy'u Rwanda n'undi muyobozi anyuma yo guhamwa n'ibyaha bitandukanye n'inkuru tugiye kubagezaho kandi ngiye gushimira udukurikira uri mu Rwanda uri muri diaspora ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye aka kanya inkuru tubazaniye ivuga ko umugabo wahoze afite ipeti rya majoro mu gisirikare cy'u Rwanda n'uwahoze ari umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kinazi abakatiwe gufungwa imyaka 7 nyuma yuko bahamijwe cyane n'urukiko rwisumbuye rwa Huye aba bombi abakurikiranyweho ibikorwa abinyuranyije n'amategeko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ahikirombe bikekwa ko cyakoreshwaga na RTD Major Katabarwa Apollo cyaridutse gitagikigwira abantu batandatu ubwo bari gucukura icyemezo cy'urukiko cyagaragaje ko Katabarwa Apollo ahamwa n'ibyaha bibiri ari byo icyo gushakisha amabuye y'agaciro nta ruhushya n'icyaha cyo kudakurikiza ibipimo ngenderwaho mu gushakisha amabuye y'agaciro cyangwa kariyeri bifite impamvu ankomeza cyaha yo kuba abyarateje urwo urupfu uwa Maria Jacqueline wahoze ari umunyamabanga nshingabikorwa mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye nawe yahamwe n'ibyaha bibiri abirimo icyo kuba ikitso mu cyaha cyo gushakisha amabuye y'agaciro na ruhushya n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite amurumva ko rwose aha Leta y'u Rwanda yerakaniye rwose nta mikino